Wagize neza wese mu kujya ukurikira inkuru za Shadow 250 TV. Reka nizere ko mumeze neza cyangwa se mugenda mukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu. Reka nizere ko Uwiteka akomeje kuba yabatiza amagara mazima. Abari mu mpande enye z'isi mwese ndabashuje mwese mukomeza kudukurikira gatanu kuri gatanu. Reka nizere ko amahoro n'imigisha bibariho kandi Uwiteka akomeje kuba yabatiza amagara mazima no kubarinda. Muzaniye inkuru navuga ko ari inkuru y'abaro, navuga ko ari inkuru teye agahinda cyane kuri Bahavu Jeannette cyane ariko urumva binara reflectinga ku mugabo we Ndayikengurukiye Freli Legende. Murabibuka cyane kabisa, ni couple yayitinze cyane bitewe n'ukuntu bagenda bagaragaza ko bakundana cyane. Ndakeka ko ari benshi mu bakunda cyane. Ndagira ngo ukomeze rero untege amatwi ze kukubwira ngo kuri ubu ngubu byagenze gute, kuri ubu ngubu niye nkuru navuga ko ari mbi, niye nkuru navuga ko idashimishije kuri Bahavu Jeannette cyangwa se umwite usanase Bahavu Jeannette ndetse na Ndayikengurukiye Freli Legende. Abantu benshi batangiye kwibaza, baravuga bati se byagenze bite, bati se ko twumva cyangwa se twabonye amakuru ko atwite, ese byaba bimeze gute, ese bimeze gute? Ndakeka ko ari byinshi muri kugenda mwibaza kuri ubu ngubu, anayo mpamvu nkubwira ngo ukomeze unege amatwi hanyuma nkubwire ngo kuri ubu ngubu niki gihari, niye nkuru mbi navuga ko ibabaje cyane guturuka kwa Bahavu Jeannette cyangwa se usanase Bahavu Jeannette. Nongere nkwibutse, it's number one, number rima in online TVs, the little process number uno in TVs, the little process journalism solid ethical core. Nandi wasanga amakuru cyane imyidagaduro agenda agezweho, ama updates menshi agiye atandukanye usibye kama kawa number one online TV in online TVs, the little process journalism solid ethical core usibye kama kawa kuri Shadow 250 TV. Njyewe nitwa Shadow, nakubwiye ko ingi yari Shadow 250 TV ugenda ukurikira umunsi ku munsi. Banze nkurarikire mbere yuko nkugezo n'ubundi iyi nkuru, banze ukande subscribe, like, share ndetse na comment. Nibagirwe no kukantu k'inzogera kugira ngo focus nitujye tukugezaho inkuru ujye mu mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Ntabwo ari kure cyane, reba munsi iyi video ureba ayo magambo ngo subscribe, hanyuma uyakandeho ukane nako kantu k'inzogera kari ku ruhande. Ni warabikoze urabona byarabaye ngo subscribed, niba utarakanza ku k'inzogera ugakandeho, kandi niba ubikoze ubu ngubu n'ubundi birebe bise binduka ngo subscribed, urebe nako kantu k'inzogera of course ugakandeho kugira ngo winje mu muryango mugire abantu bakurikira inkuru zacu umunsi ku munsi, ndetse of course nitujye dushyiraho updates menshi agiye atandukanye cyane imyidagaduro n'amakuru agezweho utasanga handi ujyabona gatanu kuri gatanu. N'urukundo rwatangiye mu mwaka w'ibihumbi na 15, hanyuma aba bombi baza kubwirana ko bakundana mu mwaka w'ibihumbi 2016. Hanyuma nkubwiye ukuntu aba bombi batangiye gukundana, n'abantu bahuye byimbitse cyane mu mwaka w'ibihumbi na 16, bahuriye ngo ku nteko y'umuco n'ururimi RARC ku Gisimenti, hari nka saa 11 n'igice za nimugoroba. Uwo munsi Freli Legende cyangwa se umwite Ndayikengurukiye Freli Legende ngo icyo gihe ntabwo yigeze yakaba Bahavu Jeannette nimero. Mwabahungu mwe busanga muhuye n'abakobwa ugasanga akantu ka mbere ngo isura umukobwa ngo mpaka nimero, ibintu ntabwo ari byiza cyane. Ndayikengurukiye Freli Legende asobanura ukuntu yakunze uyu mukobwa cyangwa se ukuntu yakunze Bahavu bitewe ngo n'umushinga yarafite wa filime yitwa Ca Inkoni Izamba, ngo ni filime yari guhuza abarundi ndetse n'abanyarwanda, ngo barimo bahitamo abakinyi cyangwa se ibyo bita casting. Mwabyibuka cyane abantu bakunda gukina filime, hanyuma nawe aza muri casting. Ubwo ngubwo ni Bahavu Jeannette. Hanyuma icyo gihe nta by'urukundo nyine byajemo, ngo bakoze akazi bisanzwe kuko ngo ni umushinga nyine wa Freli yari yazanye i Kigali. Hanyuma
uwo munsi uza kuza kuba warangira. Kimwe mu bintu uyu musore avuga ko yakundiye Bahavu Jeannette, avuga ko ngo icyambere ari umukobwa mwiza, ngo yabonye ari umukobwa mwiza cyane, hanyuma aza kuza kubona ubwiza bwe, abona ko ari umukobwa ngo ukunda gusenga, uburyo yagendaga amukurikirana umunsi ku munsi bakina filime ndetse banahuriye muri WhatsApp group, abona ukuntu atanga ibitekerezo, akabona ari umukobwa ufite ejo hazaza. Mu magambo yatangaje yaravuze ati icyambere nakundiye Bahavu Jeannette nuko ari umukobwa mwiza, ikindi ati afite ubwiza, ikindi nuko akunda gusenga, ikindi namukundiye nabonye atandukanye n'abandi bakobwa, ati nuko afungutse mu mutwe, azi icyo gukora, utabwiriza ngo akora iki, ashobora kunganira mu bikorwa by'uwo akundana nawe. Ibyo ngibyo ngo ni bimwe mu bintu Frere Legend cyangwa se Ndayikingurukiye Frere Legend yabonye uyu mukobwa wa Bahavu Jeannette, aravuga ati ni ibintu byiza cyane. Ikindi kintu atangaza ko yakundiye uyu mukobwa igihe batangiraga gukundana, yumva umutima we yawumuha, ngo nuko mbere yuko barushinga avuga ko Bahavu Jeannette ari umukobwa wakomeje kumwitaho, ndetse atakwibagirwa ukuntu ateka ibiryo akamugemurira iwe. Mu magambo yaragize ati ikintu nazibagirwa, we twamenyanye igihe ntari mu kazi ndi kuri iyo mishinga yanjye, ubwo niyo yo gukinisha iriya filime yitwa Aca Inkoni Izamba. Ati nuko namaze igihe ubuzima butameze neza, ikintu nazibagirwa ni ukuntu yashoboraga kuva iwabo batetse akavuga ngo uyu munsi ngiye kukuzanira ibiryo. Ni umuntu wambaye hafi cyane, icyo gihe nibwo nari naje mu Rwanda, nta muryango nari mfite, ati yambereye umuryango. Avuga ko rero ari umukobwa wamwiseho, akagenda agaragaza ko bakundana cyangwa se nawe yagiye amwitaho umunsi ku munsi. Ubona ko rero ari urukundo rwagiye rufata indi ntera, ari urukundo rwagize gutya ruza kuba rwashinga imizi. Hanyuma indi ntera rwashinze nuko byagize gutya haciye imyaka itari mikeya, navuga ko wenda kubakundana cyangwa se mu rukundo, urumva mu mwaka w'ibihumbi na 20 baramenyanye, mu mwaka w'ibihumbi na 16, ubwo nyuma y'imyaka ine niko ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi 2020 nibwo Frere Legend yambitse impeta ya fiançaye Bahavu Jeannette. Hanyuma mu mwaka w'ibihumbi 2020 haciye amezi makeya cyane, ku itariki 17 Ukuboza nibwo basezeranye imbere y'amategeko n'uyu Murundi. Hanyuma n'ubundi mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'ibihumbi na 21 muri uyu mwaka turimo, ku itariki 27 nibwo bagiye imbere y'Imana barasaba ndetse baranakwa, hanyuma baza kubana nk'umugore n'umugabo. N'abantu bagenda babwirana amagambo menshi agiye atandukanye. Anga navuga nko ku itariki mu minsi ishize, ni iminsi mike yashize, iminsi 5, ubwo ni ku itariki ya 19 18 gutyo nibwo Frere Legend yagize isabukuru y'amavuko, anariho iyi nkuru navuga ko ibabaje cyane ishingiye, aho navuga ko iyi nkuru idashimishije cyane ku bafana b'iyi kapo ishingiye nuko yanditse amagambo akomeye cyane, aragize ati to the wonderful man I love, ubwo ni mu magambo y'icyongereza, ati happy birthday again and again, I never knew that I should meet me until I met you, Frere Legend. Ati each year that passes is another opportunity for me to let you know that what an amazing husband you are. I'm so blessed to have you, mugabo mwiza. Mu magambo y'ikinyarwanda ugenekereje yaragize ati mugabo mwiza nkunda nishimira isabukuru nziza. Ati ntabwo nari nzi ko soulmate, ubwo navuga ko ari nk'umuntu waguteganyirije cyangwa se
subu navuga ngo ni nkuko nguko nabivuga nabwo ati narinzi ko ibi bintu byabaho until cyangwa se kugeza igihe mpuye nawe. Ati buri mwaka utambutse na mahirwe kuri ngewe yo kugira ngo nkwereke ko cyangwa se nkumenyeshe ko mfite umugabo utangaje cyane. Ati ni by'agaciro cyangwa se n'umugisha kukugira mugabo mwiza. Ati umunsi wawe uze kuza kuba waba mwiza cyane. Abantu batanze ibitekerezo byinshi cyane bagenda bishimira aya magambo Bahavu Jeannette, usibye ko ntabwo ari ubu ngubu aya magambo atangaje kuko ni kenshi agenda amwifuriza isabukuru nziza, agenda amwereka ko amukunda cyane, ndetse na Frere Jeanne Ndayikingurukiye akagenda agaragaza ko amwishimiye cyane nawe amagambo agenda atangaza. Rero kuri ubu ngubu hari amashusho cyangwa se murabizi cyane bimwe mu bintu bagenda bacamo ubuzima umunsi ku munsi, bagenda batangaza ukuntu umunsi wabo wagenze, ukuntu bagenda bakundana umunsi ku munsi babicishije kuri chaîne yabo ya YouTube. Muri iyi sabukuru rero yagaje amagambo akomeye cyane cyangwa se ubwo baserebraga kuko basohoye amashusho nta nshuti zabo zaje muri ibi birori. Kuri ubu ngubu Frere Legend ndetse na Bahavu Jeannette bitegura kuba bakwibaruka. Kuri ubu ngubu inkuru navuga ko ibabaje cyane nuko Bahavu Jeannette yarapfuye. Nongere nsubiremo, ndakeka ko ugize ubwoba bwinshi cyane. Kuri ubu ngubu Bahavu Jeannette yarapfuye cyangwa se yari yitavye Imana. Utise n'ukubera iki? Utise niyo nda yari imwishe? Utese shadu ibyo bintu uri buhura tubwira ni ibiki bintu byo gupfa? Nuko kuri ubu ngubu Bahavu Jeannette yatangaje amagambo akomeye cyane, aho yavuze ko impamvu atatumiye abacuti be mu isabukuru y'umugabo we ngo ari uko yari akize icyorezo cya COVID-19. Ibaze umuntu wari utwite, ibaze kuba yararwaye icyorezo cya COVID-19. Yatangaje ko ayikirutse vuba, akavuga ko impamvu atatumiye abacuti be ari uko yarutse icyorezo cya COVID-19. Ati kuba mwanatumira abacuti bakaza mu isabukuru y'umugabo wanjye byari biri buze gusaba ko bose bipimisha icyorezo cya COVID-19. Ati kandi nzi ukuntu bikaze cyane. Ati kandi nzi ukuntu abantu benshi bagenda bakerensa kino cyorezo ugasanga bakoze ibirori nta nubwo bubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ati rwose impamvu ntabikoze nuko nongere nsubiremo nuko nakirutse icyorezo cya COVID-19. Reka nkusomere wenda amagambo yavuze cyangwa se nkusubiremo amagambo yavuze. Yaragize ati sinari gutumira abantu benshi ubwo byari gusaba ko abantu bipimisha COVID-19 kandi urabizi ko nikirutse yari inyishe, rero ati sinayikinisha. Urumva ko rero ari inkuru navuga ko ibabaje cyane. Bahavu Jeannette rwose yaragize gutya, icyorezo cya COVID-19 cyari kimuhitanye rwose. Abantu bavuze bati cyangwa se abantu bamenye aya makuru cyane cyane abantu bafana, cyane cyane mu bantu bakunda iyi kapo, cyane cyane abantu bishimira uburyo aba bombi bakundane cyangwa se bagenda bagaragaza urukundo, baza kuza kugaragaza amarangamutima akomeye cyane kuba Bahavu Jeannette yari yitavye Imana kubera kino cyorezo, aho ari we nyine wanabyitangarije ati rwose COVID-19 yari inyishe gatoya cyane. Abantu bose baza kugira ubwoba cyane, ibaze umudamu utwite, ibaze kuba yarwara icyorezo cya COVID-19 kandi wumva nyine gutwita, urumva ko haba harimo riske nyinshi cyane zo kuba nyine yaba yakwitaba Imana. Urumva ko rero ari ibintu bikomeye cyane kandi urumva ko ari inkuru navuga ko ari inkuru ibabaje cyane yabaye kuri Bahavu Jeannette ndetse na Ndayikengurukiye. Frere Legend mwese mwakunze cyane, mwese mwakunze uburyo aba bombi bagenda bagaza ko bakundana, vuga bati mwagakwiye kuba icyitegererezo. Abasore ndetse n'abakobwa ubusanga bakundana ndetse ubusanga bifuza kurushinga bitewe n'ukuntu bagenda bagaragaza ukuntu bakundana cyane. Murabyibuka cyane ubundi n'umukobwa mwamenye cyane muri City Maid, hanyuma baza gutangaza ko
yitabye Imana. Ubwo ngubwo ntabwo ari mu buzima busanzwe, ahubwo ni muri filime, aho n'abavu Jeannette yagiye yavuga nyine mu buryo bwa joke, akagenda agaragaza ko atashimishijwe cyane cyangwa se n'ukuntu nyine bamwishe muri iyi filime. Ariko nyine urumva yari agiye gutangiza filime yiwe Impanga series, agenda afashwa n'uyu mugabo we bundi ubizobereyemo cyane ibintu byo gukinisha amafilime, kuko ni nabyo byabahuje igihe bakoraga casting nk'uko nabikubwiye tugitangira cyane muri filime ya Inkoni Izamba iri guhuza abarundi ndetse n'abanyarwanda. Ndabashimiye cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Ukomeze ukurikire inkuru zacu umunsi ku munsi, ukanda subscribe, like, share, comment, kuko rwose turabakunda cyane, ni inkuru nyinshi tubafitiye, ndetse mukomeze mukurikire ibikorwa bya Frere Legend ndetse na Bahavu Jeannette. Ndakeka ko comment ziri buze kuza kuba nyinshi, mwishimira cyane kuba Imana yararokoye ubuzima bwa Bahavu Jeannette bitewe n'iki cyorezo cyari kimuhitanye. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Ukomeze udukurikire, ukore subscribe n'ako kantu k'inzogera kari ku ruhande, kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye mu mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Hanyuma jyewe ndabakunda cyane, witeka akomeze abarinde. Ciao ciao.